ibyo bintu utarabimenya nubwo umuntu yagukunda kajana nubwo inama z'umuryango zaterana bakubwira ibintu ukabareba ukavuga ko abantu bafite icyo kibazo kuko wowe ikintu bari kukubwira ntabwo ukiyiziho ugomba kubanza kukimenya ukemera ko ari ikibazo kuko ushobora kwimenya ikintu ukakidefanda ntumve ko ari ikibazo gishobora guteza ikibazo sibyo ukemera ko icyo kintu ari ikibazo muri kungendaho muranyiyenzaho kuki mukomeza ibintu ubusa ni njye numeze gutya none se nariremye so nuko meze ni gutya nakuze nuko munyakire gutya mugemere gutyo njyewe hari uwo nsaba guhindura ibye ni handi umugabo abikora umugore ukabona afite isoni arumva yahaguruka hatu ni handi umugore aza kubimubwira akamubwira ati wowe warambyaye nta soni ibyo ni byo de kubibwira abana abandi niba ntacyo bibatwaye kuki wowe bigize icyo bigutwaye kuki ukundi ntambara kuki utuntu duto twose kandi ubwo umugore yashize nta mutekano afite na nari kumva riri n'isoni n'ipfumwe n'imwe ku muryango n'ibiki byose kuko domini hari igihe ureba umuntu mukuru hari igihe ureba abantu ibintu bakora akavuga ati uyu muntu ntabwo yakubiswe ntabwo uzi ikintu cyitwa akanyafu uzi ko domini nkubwire igihe korona yagezaga mu Rwanda noneho tukajya muri lockdown ngira ngo hari nko mu kwezi kwa gatatu k'umwaka ushize 2020 kiriya gihe inkuru kubabajendagira uri kubibona ko bisa bintwara kubabajendagira donc amezi abiri cyangwa atatu sinibwo kunyanganaga twamaze mu rugo tutasohoka usohoka ugiye ku rugendo rw'ingenzi nyine mu ngendo za ngombwa ziteganyijwe wasabiye n'uruhushya n'iki kiriya gihe sinzi niba hari abandi bantu babibonye ariko umuntu abwo aragira cyo arebe ko bakangutse abaragiye arekeraho ibyo bintu birababaje uwo muntu uramubwira ute ko arabona umwanya wo gukurikirana umwana kuri ako kantu kose rero kumubabara kwishendagira ntabwo hari ibintu nyine bingi nguhaye ikaze kandi ngushimira kufunga ikiganiro ndagusaba ngo ukirebe ukirangize kuko harimo ibyiza byinshi tugiye kuganira ukeneye kumva cyangwa se ukeneye kumenya cyangwa wowe n'abawe ushobora gusangiza inshuti zawe bakamenya ibyiza birimo kuko mu byo turi kumwe nawe ubuhanga yiyiziho yifiteho nawe ubwo arabuzi ko agiye kubibasangiza neza cyane mbahe ikaze rero muri hirya no hino abarundi ndabasuje cyane mwese abo muri hirya no hino ndabakengurukiye cyane rwose mugubwe neza bari muyinga bari ngozi Gitega Kirundo Gagara Kayanza na Bujumbura Vire bose ndabakengurukiye cyane rwose abashinga ntahe abakenyezi apasoni n'ugwaruka mwese muri ko murakurikira ikiganiro cacu mane baho mugisha cyane cyangwa se ibahezagire ko murusha muvuga pamye kutangaye byarangiye kimenye wanze kunyigisha none narakimenye wirwanye umeze ute meze neza uracyankunda cyane imwe byawe ntabwo birahinduka cyanjye ni ibishye nyine kwa kundi ujye unyoba nyine nkakubura kandi witwa ngo uri hamba mpari yitwa Pamela Mudakiko ariko araza kwivuga mu buryo burambuye Pamela ngo uhaye ikaze mu kiganiro urakoze cyane meze neza meze neza urasa neza pe murakoze nanjye iyo make up kuyinkorera bisaba ngaho nubuntu yego mbere yuko dutangira ikiganiro katubanze dusenga Imana hanyuma dutangire ni ikaze Mwami Imana turagushimiye ko ngiye kuduha umwanya mwiza wo kuganira no kungurana nta bwenge twagira utabuduhaye rero Mwami turagusabye kugira ngo umwuka wera bari we uyobora iki kiganiro kubera yuko ni wowe uzi ibyo abantu bifuza kumenya ni wowe uzi inyota iri mu mitima yacu tuciye bugufi rero kugira ngo utwigishe twungukire hamwe n'abadukurikiye uduhe umugisha wawe rero tugirire neza amahoro yawe abe menshi muri twebwe kubwa presence yawe iri hano hantu mu izina rya Yesu amen amen ikaze mwese kandi mbifurije umugisha w'Imana mwebwe mukunda ibiganiro byacu by'umwihariko mwebwe mukunda uyu mubyeyi ntagara ubwa mbere tumwakiriye kuri television SINAI ariko kandi kuko ari inshuti yacu yatwemeye kongera kugaruka pame uraho neza ndakomeye kwenga buri gihe uwa wimere neza nta kibazo ubufite nta kibazo rwose ya hanyuma nyuma kiragiye kinini tukoze ikiganiro cyiza cyane twagitangiye
utabyizeye ariko nyuma waje kubona uburyo cyafashije abantu hashize amezi menshi hari abantu bashyashya baje kuri televiziyo SINAI kuko tugenda tubakira nk'uko ari umuryango munini cyane hari abantu baje bashobora kuba ari bashyashya batakumenye umuntu utakuzi wamwibwira gute mbere uko dutangira nitwa Pamela Mudakikwa ndi umunyarwanda kazi ndi umubyeyi w'abana babiri yego n'umugabo umwe papa wabo yego hanyuma mu buzima busanzwe nkora ibijyanye n'itumanaho communications yego nibyo nkora mu kazi gasanzwe ya ndi umukristo nkunda Imana ndi mu rugendo nanjye bivuga ngo rujya mu ijoro siho rugana se niko niho rugana yego twese iyo nzira tuyihuriyemo mu rugendo rugana mu ijoro uratubwiye ngo uri umubyeyi hanyuma mbere y'uko dutangira ushize dukora ikiganiro ntabwo twabivuze ariko abantu benshi kubera ko bazi ko iyo dutanga ikiganiro dukunda kubivugaho icyo gihe ntabwo twabivuzeho ariko uyu munsi uranyemera tubivugeho tuvuge kuri background ntoya Pamela Mudakikwa yavukiye hehe donc icyo twakwita nka background ntoya kuri Pamela kugira ngo abantu bamumenye byisumbuyeho biratuma ibyo tuza byuza kudusangiza batabona ko ari ibintu bivuye ahantu hari aho gusa ahubwo hari ubumenyi bwinshi Pamela yibitseho Ubusanzwe buriya ntekereza ko ubumenyi nyine ntiburangira umuntu agenda bwiga buhoro buhoro nawe hari igihe ibyo uri budusangiza uri buze kwiga ujya uvuga ati ibi burya nari mbizi ya ibyo bintu ndabyiteze nanjye cyane rwose yego background se ni iyihe aho navukiye cyangwa aho Pamela yavukiye navukiye mu gihugu cy'abaturanyi cy'u Burundi rega niyo mpamvu uriya numvaga urimo kukivuga mba yego ariko nakuriye mu Rwanda ni naho nize amashuri abanza guhera nko mu wa gatatu primaire yego cyo kigo cyitwa Elena Guerra ibutari mu karere ka Huye yego niho nize nkomereza muri groupe scolaire ibutare nkomereza muri groupe scolaire Sainte Bernadette isave ni mu majyepfo n'umundi ego hanyuma nkomereza muri kaminuza y'u Rwanda okay hanyuma yani naho nize nyine byanye na communication ijwi ryawe baryumva kuri Sarusi iki gihe byari yari stage karakazi burese ntibyari kumwe byombira byari yari nka stage kubera ko abanyeshuri bigaga mu ishuri ry'itangazamakuru n'itumanaho n'iryo nizemo ababishakaga bajyaga kwimenyereza nabyo takwari kwimenyereza umwuga ariko ya hari abakomeje bakahakora nk'akazi bisanzwe so icyo gihe nanjye nagiye kwakora nk'uwimenyereza nyine umwuga w'itangazamakuru nubwo ntawukomeje ariko byari ngombwa kuri jyewe byari byiza kuko byari bijyanye abafana bawe ntukomeze abafana waraduhemukiye twagukundaga oya buriya abafana twaje guhurira ahandi yego wenda njye nagize umwisha wo kubimenya abatarabimenye bategereje ko ubwo tuzahurira ahandi yitwa Pamela Mudakikwa niwe tugiye kuganira hanyuma Pamela uratubwiye uti ndi umubyeyi w'abana babiri mu rugo umaze nk'imyaka ingahe buri ugereranyije uyu munsi ni tariki 21 ku itariki 18 nujuje imyaka 10 icumi mu rugo ya icumi ntabwo ari mikeya iraho kandi hari icyo nakwita nka experience urusha umuntu umaze imyaka ibiri urusha imyaka itatu Pamela wasanze urugo ari iki urugo ni ubuzima urugo ni ubuzima kubera ko iyo abantu dusangiye ukwemera twemera yuko ari navuga ni pas de retour nyine ni nko gukatisha itike igenda itagaruka so ni ubuzima ni ahantu ukurira ni ahantu wagukira ni ahantu ubaho nyine ubuzima bwawe guhera nyine igihe urwinjiriyemo kugeza igihe uzapfira niba ariko wasezeranye gutandukana ari urupfu ariko muri icyo gihe cyose urumaramo ubaho urakura uriga hariho n'abavuga ngo urugo ni ishuri ni ishuri ryiza kuriga uriga kubera ko uribaza kubana n'umuntu muhuye muri bakuru ikibazo nuko ishuri bavuga ngo ni ishuri sinzi uburyo ari uko ubibona nanjye ariko mbyumva bavuga ngo urugo ni ishuri ariko mu buryo buri negative njye nibaza rero ko biterwa bijya n'ukuntu umuntu yize n'ubusanzwe no mu ishuri risanzwe niyo mpamvu iyo hagize uvuga ngo urugo ni ishuri hasa n'uwunga iyo wize warakubiswe iyo bavuze ishuri urahambuka
ariko nkanje sinize bingoye so iyo bavuze ishuri urumva reference yanjye mpita numva ahantu nyine wigira ibintu bishyashya of course bigu challenging ariko ukabuzi ko hari ikintu uri bumenye urumva rero iyo myaka yose urumva ngiye maze 10 ariko araba maze 35 myaka myinshi so nibaza rero ko buri wese mu mwaka ndabandi bavugaga b'imyaka ibiri nabo hari ibyo biga kubera ko umuntu n'umuvandimwe wawe ntabwo ubumuzi neza buryo ariko kubera ko mu mwarabanye wenda bavuga ko hari ibintu bike bikeze ibaze rero umuntu muhura muri bakuru mufite imyaka y'ubukure buri wese yararerewe aha buri wese yari abantu batandukanye za background wambazaga zidahuye mwaravuye mu bihugu bitandukanye mwaravuye cyane batandukanye mwarakuze ukuntu gutandukanye mwaragize imiryango itandukanye mwaragize amateka atandukanye ariko mukiyemeza guhura noneho mukabaho nyine bwa buzima navugaga ko ongeraho ngo mugahura mwiyemeje kubana iteka atavuga ngo mugiye kugerageza ngo nibyanga murabireka ibaze rero iyo commitment ubukoze urumva rero wiga ibintu byinshi biterwa ariko n'umutima ufite iyo ufite umutima wo kubaka iyo ufite umutima nyine wo ku ariko bigomba kuba ku mpande zombi kuko ushaka kuba ufite commitment wowe ushaka kubaka ushaka amahoro ushaka ko mubana mukarambana ariko wenda mugenzi wawe atari iyo gahunda afite cyangwa atabirimo cyangwa akagira agata kabivamo icyo gihe rero biragorana ariko mubaye mufite umutima umwe mwembi mufite ubushake mwembi bwo kubaka gutera imbere kuzabana nyine akaramata nta cyabibuza kuba keretse habaye nyine izindi mpamvu umuntu atateganyije iyo umuntu agiye kubaka urugo habanza igihe gihagije cyo gukundana no kumenyana hari abenshi bavuga ngo ni byiza ko mubana n'igihe kinini abandi ngo gitoya hari n'abavuga ko kidahura igihe kinini n'igitoya pamera bigira uruhe ruhare mu kubaka urugo rwiza rw'umuntu igihe rero mu by'ukuri ibi bintu nta formule bigira ngo umuntu akubwire ngo ni rimwe gutanyaho kabiri ni amezi atatu hanyuma nyuma y'amezi atatu mugakora ibi nta formule bigira kuko hari nk'abantu babaza ati mwarimu mara igihe kingana iki mukundana ati wenda umwaka umwe ugasanga bamucyashye bamututse bati rwihuse ntabwo umuzi kaba n'indi bamarana imyaka nk'icuma turi gutinda ibitinze birapfa birwinje nibyo nakubwiraga rero ko nta formule ihari nta muntu uzakubwira ngo iki gihe nicyo cyiza ahubwo jyewe icy'ingenzi kuri jyewe ni icyo ukora muri icya gihe mumarana bishobora gutuma byaba byiza kibaye atari amezi abiri atatu n'iki bisaba kumenya ngo amezi atatu cyangwa atandatu cyangwa imyaka itatu cyangwa imyaka irindwi cyangwa icumi turimo kuyikora beki mbere y'uko twubaka mbere y'uko dusezerana imbere y'Imana imbere y'amategeko imbere y'imiryango imbere y'uko twiyemeza nyine gutangira urugo ayo mezi icyo gihe turagikoresha iki turagikora mu iki nicyo cy'ingenzi icyo rero mu gikoramo nicyo gishobora gutuma nakubwira ngo amezi atandatu ni makeya sibyo tuvuge nk'urugero nk'abantu bakundana batari kumwe en distance batari kumwe muri physique donc badaturanye batabana hafi badahura kenshi icyo gihe abo bantu igihe gishobora kuba abana gitoya kubera yuko hari ibintu byinshi batazi batigeze babona uko batabonye ko kuko buriya nabyita gute babyita gute mu kinyarwanda uburyo umuntu yiexprima ku mubiri sinzi ukuntu ndi bubyita mu kinyarwanda ni ukuvuga iki niba tutari kumwe abantu babana bakunda n'abari muri relation bagira ibintu byinshi cyane bapfa yego niba mutari kumwe bishobora kugorana kumenya ukuntu mugenzi wawe yitwaye mu kibazo mwagiranye njya numva ngo hari igihe banashwana bakabivamo bakazongera kubigaruka kandi batari kumwe ibyo byose bibaho urumva ariko ntibivuze ko n'abari kumwe batagira icyo bapfa cyangwa se hatagira ikintu ikibazo kimwe ni ukuvuga ngo hari ibintu ingingo nyinshi cyane zishobora gutuma tuvuga ngo iki gihe ni kirekire iki ni gitoya kubera ibintu n'ibi so ni ukuvuga ngo muri icyo gihe uba ari umwanya wawe wo kumenya mugenzi wawe ukamenya uburyo yitwara mu bibazo abikemura gute iyo mushwanye iyo mugiranye ikibazo kwihangana kwe kungana iki umuntu wese iyo agiye gushaka umuntu babana cyangwa umuntu umukuruye bakundane hari ibintu aba agenderaho sibyo akavuga ngo njye nkunda umuntu nshaka umuntu wenda uzanyubaha
umuzanyubahira umuryango uzankundira inshuti ndashaka umuntu ufite gahunda mu buzima w'umukozi umuntu wese agira liste ye sibyo so rero muri icyo gihe cya mbere yo kubana ikigomba kubigiye cyawe cyo kureba ya liste yawe rwa rutonde rwawe ukagenda utikinga cyangwa se ukagenda Ugari nko gupima ngo urebe ko abyujuje. Uhinduranya imyanya ureba niba byujuje, ureba hari ibyo wakwihanganira, hari n'abantu rero bahitamo kuvuga ati "Okay, ibi byarananiranye ko nitugera mu rugo azahinduka." Haberamo ibintu byinshi cyane hariya. So ikibazo cy'igihe rero mu by'ukuri kuri njyewe si cyo kibazo. Ahubwo ikibazo ni icyo umara ukoresha icyo gihe. Ariko ni ukuri kiragiye kidetermina uko muzabana nyuma. Kubera ko hari ibintu byinshi uzabona, hari ibimenyetso byinshi uzabona kiragihe. Ukabyirengagiza ariko ntibitinde kuza kwigaragariza mugeze mu rugo so ni igihe rero cy'ingenzi cyo gufata icyemezo nyine ukavuga uti ndabona bitavamo tubireke aho kugira ngo wa mugani tubisenye byageze kure byaba byiza kubireka none aha ngaha tutarajya mu bintu by'amasezerano n'iki n'iki ya ni igihe cy'ingenzi cyane mbona tudakoresha neza kuko urumva umuntu ubirimo ntabwo yarigeze gukora mayaje mbere sibyo ntabwo abazi ari ibiki nta n'umuntu umuha checklist nta n'umuntu umuha za bride shower ziba hasigaye ibyumweru bibiri sibyo nazibiberamo birakemangwa urumva rero biragoye mu by'ukuri ariko ni ikintu umuryango nyarwanda warukwiye gushyiramo imbaraga itorero ubuyobozi bari abantu bose tunyira imbere yo tugiye kujya kubaka urugo bakabaye baza mbere ariko bibaye byiza cyane nyine umwana muto ntabwo amubwira ibintu bya mayaje akiri mu bebe ariko buriya hari uburyo wamutegura akazagera kiriya gihe azi ibyo arimo azi ibyo ashaka turaje tukigereho ikijyanye n'uburyo umwana w'umukobwa cyangwa w'umuhungu ashobora kubaka urugo rumwizihiye cyangwa se ntirumwizihire bitewe n'amakosa umubyeyi we yakoze swata atabizi cyangwa se atabyitayeho ariko hari ikintu kumujeho kijyanye no guhindura uwo ese koko birashoboka pame ko ushobora guhindura uwo muzabana ingeso ze mutari abana bigakunda birashoboka cyewe rero ntago nizera ko umuntu ahindura undi ngira ngo hari abantu ujye ubona sinzi niba ubona bakundana hagira ngo umuntu umubwira uti nyamara hari akantu nubwo kamera yakurangiye muri umunawe ariko hari akantu munsiho ubwo ati nzamuhindurira niko mbyemera niko mbyizera nta muntu uhindura undi icyo ushobora gukora ushobora kumugira inama sibyo ushobora kumubwiza ukuri ushobora kumuganiriza ushobora kumusaba kugira ibyo yahindura ariko ntushobora kumuhindura umuntu ahinduka icya mbere ni ibintu bigeze gutekereza hashize imyaka myinshi urabyihererana ntiwatubwira ngo ntabwo ndabyibagiwe ariko ndabura umuntu ahinduka iyo amaze kumenya ko afite ikibazo agomba guhindura urabona gasubiremo ako kantu intambwe ya mbere yo guhinduka ni ukubanza kumenya ko ufite ikibazo ugomba guhindura cyangwa se ikibazo ugomba gukosora yego ibyo niyo utarabimenya nubwo umuntu yagukunda akajana nubwo inama z'umuryango zaterana bakubwira ibintu ukabareba ukavuga ati abantu bafite icyo kibazo kuko wowe ikintu bari kukubwira ntabwo ukiyiziho ugomba kubanza kukimenya ukemera ko ari ikibazo kuko ushobora kwimenyaho ikintu ukakidefanda ntumve ko ari ikibazo gishobora guteza ikibazo ibyo bibatwaye iki bigutwaye iki sibyo ukemera ko icyo kintu ari ikibazo muri kungendaho muranyiyenzaho kuki mukomeza ibintu ubu se njye njyenyine umeze gutya none se nariremye nuko umeze ni gutya nakuze nuko munyakire gutyo munyemere gutyo njyewe hari uwo nsaba guhindura ibye hanyuma wamara kwemera ko ari ikibazo ukagira ubushake bwo kugikosora cyangwa kugihindura ubushake rero ntibuhagije hagomba kuba utera n'intambwe gukora effort kugerageza guhinduka yego ni ukuvuga ngo rero ntabwo guhora utota umuntu amagambo bishobora kumuhindura ntabwo sinzi nta kintu ntabwo njye nakwizeza ko wahindura umuntu ariko ntibizakubuze kumugira inama ntibizakubuze kumuganiriza ntibizakubuze kumubwira uti ariko yewe ibi bintu byawe byo kuryamira ubwo ni urugero mpise mfata yego ashobora kuvuga ati kuryamira bigutwaye iki iyo mbyutse sinkora gahunda zose wanditse iyo mbyutse hari akazi na kamwe kari kapfa wanditse ngo ni ho naryamiriye kubera iki mukomeza ibintu
So agomba rero wubwe kubona ko iki kintu ari ikibazo. Ashobora kubibona abyibwirije cyangwa mu kawera mugendereye cyangwa se kubera ko ari umuntu bitewe na relation mufitanye aramutse ari umuntu ugukunda ukubaha akavuga ati ariko iki kintu Dominic ahora ambwira nari nkuriye kubitekerezaho so iyo agize iyo conscience rero nibwo urugendo rwo guhinduka rutangira ariko bitaraba ibyo muzamarana imyaka 10 20 yowe ukira wowe kiri mu kizere ngo cyo guhindura umuntu bariya bana umubyeyi aganiriza wenda bari nk'umwana w'umukobwa cyangwa w'umuhungu agera mu rugo akagira ingaruka na zimwe na zimwe agera mu rugo bitewe nuko hari ibyo atamenye hari ibyo atabwiwe hari ibyo atasobanuriwe na mama we cyangwa se na papa we bitewe n'ibyo ngibyo hari ibintu ushobora kuvuga uti ibi ngibi ababyeyi nubwo babyirengagiza ariko bingira ingaruka ku mwana yageze mu rugo w'umukobwa ibi ngibi nubwo umupapa byirengagiza bigira ingaruka ku mwana w'umuhungu ko adashobora kuba umugabo mu rugo uburyo bukwiriye ibi ngibi nubwo umubyeyi w'umumama abyirengagiza kubwira umwana w'umukobwa we ariko bimugiraho ingaruka mu buryo buri direct cyangwa buri indirect ariko mu rugo rwe ntirumwizihire atari wubizize ahubwo azize ko ababyeyi be batabaye maso ibyo bintu ni nk'ibihe bibaho sinzi niba iyo listi hari yego bibaho ariko nta hantu byanditse wenda ngo umuntu ajye kubiconsulta noneho ababyeyi tubaho utwo dutabo bagiye batugenderaho ariko umuntu yabikora rero ushobora kwegeranya ibitekerezo by'abantu ukabibyazamo ikintu abantu bashobora gufataho nk'urugero yaba bakabyigenderaho cyane cyane yuko buriya n'ababyeyi ibintu badakora kenshi simpamya ko babikora batabishaka donc ari ukumva ngo ntabyo nkoze cyangwa iki hari igihe baba batabizi nabo sibyo kubera ko buriya nyine ni ibintu bigenda bihererekanywa kandi uzirikane yuko nka generasi tubanziriza niyo yibanjirije ni abantu bahuye n'ibibazo byinshi cyane ku buryo bicyo barebaga ko ari kuvuga ngo Dominique yariye Dominique yarwaye twamenyanye kwa muganga Dominique yagiye ku ishuri yize afite minerivari nta bindi sibyo ibyo kuvuga ngo ejo hazaza he wababaye se wabaye iki tugucecekeje urabizi ukuntu twebwe twaze ubona nabo abana ngo ntibakina kubitwa oya ubu bikirazira birabujijwe ariko ntibibujije ko hari ababyeyi kameme bagiye bahererekanya indangagaciro zimwe na zimwe zagiye zifasha n'abana babo kubaka imiryango ntabwo navuga ko ari uruhare rw'umubyeyi mu kugira ngo umwana azubake urugo nka mariage gushaka umugabo no kubana nawe n'iki ahubwo ni ukurema cyangwa se kubaka undi muryango kuko tugenda ni umuryango uhererekanya undi gutyo imiryango niyo tugize ko twese ibyo twakora byose twajya ku ishuri twajya mu kazi dutaha mu muryango ube uwo wavukiyemo w'amaraso ube uwakureze ube uwakwakiriye twese buri muntu wese agiraho asubira ataha bashobora kuba wenda hari n'abana bagiye bakura birera ariko nawe n'umuryango nyine bareraniyemo nubwo bari abana cyangwa se bibana ariko hari umuryango mugari wenda ntimwabanye kubera impamvu zitandukanye so umuryango niwo shingiro niho dutangirira twese so rero ibintu bihabera by'ukuri ikibazo umajije ni kizima kubera ko ibintu bihabera bigira ingaruka ku kuntu natwe tuzubaka imiryango yacu n'ukuntu abana bacu nabo bazubaka iyabo yabigenda bikurikirana muri ubwo buryo ni n'ikintu tugomba kumva ko gikomeye cyane ni nacyo kizatuma noneho tubishyiramo imbaraga tukavuga ngo ugatangira kwibaza icyo kibazo umwana wawe ari mutoya ukibaza ngo uyu mwana ndifuza ko azaba umubyeyi umeze gute sibyo iyo rero uri umubyeyi watangiye kwibaza icyo kibazo umwana akiri mutoya ko atangiye tuvuge primaire ejo nijoro ubundi ko azaba arangije kaminuza ko azakora akazi ko azaba iki n'iki ariko ko nyuma yaho imana imuhaye umugisha ko azagira umuryango nkurikije njyewe amasomo ndi kwigira nakubwiye ko mu rugo ari ishuri n'ubuzima n'iki uyu mwana wanjye bizagenda gute noneho rero niho utangira kumwigishiriza ibintu by'ingenzi sibyo so nta lisite rero mbona nguha ariko icya mbere njye burya mbona ko hubaka iki hubaka kamere urabona ushobora kugira amafaranga ukagira inzu nziza n'imodoka n'iki ariko kamere yawe niba ari mbi iza affect urugo rwawe
uri muri umuntu w'umunyamujinya cyangwa uri umuntu utazi guha agaciro abandi cyangwa utava kwizima cyangwa utava kwizima cyangwa iriya kamere uriya muntu w'imbere uriya niwe wubaka cyangwa agasenya uwo se umubyeyi wawe ashobora kugufasha kumuhindura koko bikemera uriya muntu mu byukuri ni karemano sibyo ariko umubyeyi agira ukuntu agutwara hari n'igihe ushobora kuba ufite kamere yawe bwite ariko umubyeyi ashobora kukwigisha kuyimenya no kuyibanisha na kamere z'abandi bantu cyangwa no kukumvisha ingaruka yagira utayihinduye ego no kuvuga ngo akakwigisha kubana n'abandi ukamenya yuko nubwo uri umunyamujinya nubwo uri umucyo ariko hari abandi bantu badakunda ibyo bintu byo kubavugira hejuru no kubasakuriza n'iki no kubavugiramo cyangwa se akakubona akabona ko uri umwana utava kwizima kabatuye umwana mu buzima bizamugora akakwicaza akakubwira ati rero nubwo ubyumva gutya ariko dore kuvukana n'abandi bana ubana n'abandi bantu umubyeyi mu by'ukuri nta guhindura kwa kundi twavuga garuguru ariko arakurera sibyo niyo kamera yawe kayirera ikintu cya mbere bigufasha rwo ubwawe no kwisobanukira ukimenya ukimenya ukavuga ngo njyewe Pamela iyo habaye ikibazo iki n'iki nitwara gutya iyo umuntu avuze iri jambo rirankorogoshora ibintu bigahita bihinduka iyo bigenze gutya bigenda gutya ukabanza ukisobanukirwa kuko Dominique n'ikibazo kinini abantu duhura nacyo n'ingo nyinshi zihura nacyo yego bamwe bajya bavuga ngo nukubana n'umuntu utamuzi utamusobanukiwe ariko se wowe wisobanukiwe ugira ngo wowe wiyizi erega buriya nawe ntabwo aba gusobanukiwe wishaka kubishyira kuri mugenzi wawe gusa nawe ntabwo wisobanukiwe rero umubyeyi agufasha iki agufasha kwimenya muri mu bihe mugirana n'umubyeyi yugize amahirwe nyine gukorana n'umubyeyi wawe agufasha kwisobanukirwa ariko ibyo bisaba ko bikora abishaka ari intentional abishaka avuga ngo uyu mwana wanjye ndashaka yisobanukirwe yimenye kuko nzi ko ejo n'ejo bundi azahura n'abantu nta nubwo ari gusa mu rugo no ku ishuri no mu kazi rero agomba kubanza kwisobanukirwa ariko kanamenya ko mu buzima azahura n'abandi bantu ntabwo ari we wenyine kandi ntabwo ari we kamara ni gute rero azabanira abandi bantu bateye ukuntu gutandukanye n'uko nta bikibazo mu bantu nta bikibazo sibyo noneho akagenda kwigishamo rero n'ibindi bintu guha agaciro abantu guha agaciro ibitekerezo by'abandi kubaha ikinyabupfura kuko Dominique hari igihe ureba umuntu mukuru hari igihe ureba abantu ibintu bakora akavuga ati umuntu ntabwo yakubiswe ntabwo zi ikintu cyitwa akanyafu wabirebeye ntabwo nakubwira aho narebye ariko hari ibintu ubona kabisa ukuntu umuntu atakubiswe nta gitsura azi nta nkoni azi kandi ukabona ari n'ikibazo ntabwo ari kubanza abana bagowe ujye ubanyuza aho buri gitondo na nimugoroba ukuntu twahangaga kera ntabwo ariko duha n'ubungubu urumva so umubyeyi rero agufasha kwimenya akagufasha akakwigisha no kubanira abandi bantu ikinyabupfura gufasha hari indangagaciro umubyeyi agenda aguha ariko nawe afite kuko umuntu atanga icyo afite cyangwa se tukiri aho none ubwo twemere dufashe iki umwana w'umukobwa cyangwa w'umuhungu wari ufite ababyeyi bamwimye ibyo kubera ko batari babifite nabo ntiyabibwiwe kubera ko n'ababyeyi be ntabwo bari babizi tumwize iki arimo aricara akavuga tuke bwo ntabibonye ubwo nyine sinzi zihirwa n'urugo rwanjye tuvuge ko byarangiye kuri we oya umwana utaragize amahirwe yo kubona ibyo ntabwo byarangiye kubera ko hari ibintu bibiri hari kampanye twigeze kugira igihe kimwe yavugaga ngo ufate umwana wese nk'uwawe nuko twaje kuyihinduramo ibindi bintu titi inyito irahinduka ariko iriya ni yoyo ni ukuvuga iki ntabwo umubyeyi afite inshingano zo kurera umwana yabyaye mu nda gusa umwana wese aba ari umwana w'igihugu iyo uri umubyeyi rero wakagombye kumva ko ufite inshingano zirenze inkuta enye z'inzu yawe zirenze inkuta zingahe z'umuryango wawe ukomoka wa muvukana n'abandi bana bose ukamenya ko rero aho mwahurira ushobora kumugira inama ni uko nyine ubanza n'abana babo batagipfa kumva ariko ngira ngo byorohejwe n'uko batagihanwa kuba batagihanwa nka mbere byatumye bamera nabyo harimo ikindi ariko urumva nk'uko kugira umwana w'umukobwa inama nta nkoni irimo ubwo rero bigomba kuba ku mpande zombi umubyeyi akumva ko afite iyo nshingano aho mbonye umwana w'umukobwa aho mbonye umwana w'umuhungu yaba uwanjye yaba atari uwanjye yaba amuzi cyangwa ntamuzi
ariko ubonye akanya ko kumuganiriza cyangwa se nibyo bihe ukaba wowe ubwawe wabirema kubera iki niyo ya intention navugaga kuko uzirikana neza yuko uyu niwe mubyeyi wejo uyu niwe muyobozi wejo uyu niwe mushoramari wejo niwe tuzasigira iyi si n'iki gihugu n'ubu buzima n'uyu muryango turimo donc ababyeyi nyine tuba turikana nyine kiremo nubwo nari mukuru cyane ariko tugomba gutekereza muri ubwo buryo bwagutse ukazirikana ko ejo nejo bundi uzaburimo kuva mu nzira sibyo urasiga rero abantu bameze gute urasiga abantu bateye gute urasiga abantu babana gute kubera ko ugira icyizere ko ahugijeje wubaka bitazasubira inyuma kandi ko nabo iyo mpambu bahaye bazayiha abana bazabyara nibura ukavuga ngo ababo ndabizeye sibyo so rero umubyeyi agomba kugira inshingano yo koma gukumira nturebe ibintu abana bato bakora ngo wirengagize ugate bihorere bariya bazakura bazabona cyangwa se ngo uvuge ngo niba umubyeyi watabimubwiye se ngiye navuga iki aho ni ku ruhande rw'ababyeyi no ku ruhande rw'abana rero nk'aba bari bakuru ingimbi abangavu abana batangiye gukura bumva bagakwiye nabo gutekereza n'ubundi nabo muri ubwo buryo bakavuga ngo ejo bundi tuzaba ababyeyi tuzaba abayobozi tuzaba abantu bakuru nitwe abantu bakuru igihugu gifite mu myaka 10, 15, 20 nitwe tugiye gusigirwa inkoni nitwe tugiye gusigara tuzasigara twubaka umuryango umeze ute tuzasigara twubaka amafamiya ameze ati tuzaba ababyeyi nyabaki baha uburere buhe abana ibyo bibazo bakabyibaza noneho bigatuma bakira neza umubyeyi wari wese wamugira inama akayakira neza cyangwa se ntategereze ko uwo mubyeyi amusanga nawe akamushaka akavuga ati abantu njye mbona noneho ubu ngubu na social media na zaraje hari abantu njya mbona bavuga ibintu bizima ubona bameze neza ubona bafite ibitekerezo bizima ukabashaka intentionnellement ukabashaka kuvuga ati reka nshake umubyeyi njya kwigiraho nibura niyubake menye guhitamo menye guhitamo ibintu ibinkwiriye menye uko nkoresha igihe cyanjye neza menye ko nkoresha impano zanjye neza menye uko nzahitamo wenda uwo tuzabana ibyo bibazo wibaza reka kubyibaza mu mutwe reka kubibaza telefone reka kubibaza ikoranabuhanga abantu barahari muraturanye murabana muraziranye njya mbona mwandika mugashyiraho n'amanimero mubahama amanimero bahamagare bagisha inama ibi bintu byo kutagisha inama no kutajya inama ni ikibazo gikomeye mbona aricyo kigenda gica uriya mugozi usanga abana barakura birwanaho impamvu y'iyi topic turimo kuganira ni uko ni imwe mu mpamvu kuko impamvu zitera agatanya indimi z'amahanga bita divorce ni nyinshi ariko ni imwe muri zo kuko hari igihe umugabo agera mu rugo hari ibyo yiteze ko umugore yagombye kubazi yasanga atabizi bigateza ikibazo umugore nawe akaza azi ko hari ibyo umugabo yagombye kuza abzi yamenye azi neza yasanga atari ko biri bigateza ikibazo ariko muri ibi byose ugasanga hari ibyo mu by'ukuri umwana w'umukobwa cyangwa umuhungu yagombye kuba yariyigishije muri sosiyete mu bo babana ariko akaba n'ibindi ubona mu by'ukuri yagombye kuba yarasobanuye n'ababyeyi be nk'icyo kinyabupfura urimo kuvuga uko kwigishwa ko azaba umugabo cyangwa azaba umugore biranyerekeza ku kibazo kivuga ngo uri umumama ufite umwana w'umukobwa n'umuhungu tuvuge ko umwana akwiye kubyigishwa kubera ku ihe myaka guhera ku kiye kigero njyewe rero ngura duha urugero iwawe cyane ndaguha urugero hari nk'ikibazo tujya twibaza wenda iyo niyindisije babaza ngo ni ryari wakwigisha umwana wawe ibintu bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere sibyo icyo gihe haba hari ikibazo cy'abantu basambanya abana babahohotera babafata ku ngufu abantu batwita bakiri bato noneho icyo kibazo nacyo kikaza ni ryari njye rero nemera ko umwana wa mwana uvuga akakumva yego byaba na byiza akagusubiza uriya mwana uba ugomba gutangira kumwigisha ibintu runaka si nkubwiye ngo ubyigishe ibintu uzane ibitabo bihanitse umusomere ariko icyo nshaka kuvuga umwana ubwira akakumva
nuko ngo hari ubutumwa wamuha akabwumva kandi akabufata ahubwo icyo gihe abasigaye kumenya ibintu ugomba kumuha ku myaka kuko imyaka igenda izamuka ko ntago wafata umwana wa myaka 3 cyangwa 5 ngo umuture ibintu wigisha umwana wa myaka 15 aha niyo mpamvu ushaka kudufasha rero umubyeyi tubi specific nyine wowe umaze imyaka 10 urabizi neza nuvuga ngo umwana ubwira akakumva ari umumama uri bubibwire yumve ni ibintu biri philosophique cyane imyaka ingahe byibuze bon abana ntibavugira igihe kimwe ariko umubyeyi agomba kureba umwana we tuvuge ku myaka 3 sibyo 3 4 5 uriya mwana ushobora kumubwira ikintu akakumva ukamubwira ati cara hakahicara haguruka gahaguruka ushobora kumufatira nukamuhana utuntu tumwe tumwe ukamufatira nakiri hano rero hari challenge ikomeye ku babyeyi uziko domine nkubwire igihe corona yagezaga mu Rwanda noneho tukajya muri lockdown ngira ngo hari nko mu kwezi kwa gatatu kumwaka ushize 2020 kiriya gihe inkuru kubabajendagira uri kubibona ko bisa bintwara kubabajendagira donc amezi abiri cyangwa atatu sinibuka ukuntu yanganaga twamaze mu rugo tutasohoka usohoka ugiye ku rugendo rw'ingenzi nyine mu ngendo za ngombwa ziteganyijwe wasabiye n'uruhushya n'iki kiriya gihe sinzi niba hari abandi bantu babibonye ariko njyewe ku giti cyanjye ni igihe namenyeyemo umwana wanjye urabona byinshi utari umuziho menya navuga ye wa mwana buryo bakubize hano ahita asimbuka buryo wa mwana kugira ngo arye turabana twari dusanzwe tubana tukava mu rugo ngiye kwaza agiye ku ishuri tugataha mu rugo avuye ku ishuri mvuye kwazi tukaganira nkamukoresha devoire n'iki none ubu muramarana umwanya none ubu turamarana amasaha yose mwitegereza ndeba ukuntu avuga ndeba ukuntu avugisha abantu bo mu rugo ndeba ukuntu nabo bamuvugisha details zose buriya rero kutagira uriya mwanya n'abana bacu hapfiramo ibintu byinshi cyane ni nabwo ushaka gukosora umwana ikintu wowe ugira ngo kubera ko ari bukibonye ukajya ngo nibwo kigitangira kandi kimaze igihe kumbe kimaze igihe cyarafashe ukabwira umwana reka da maze yarenze inkoko kavuga uyu mwana se ko ananiye ntabwo ari gukunaniye niwe wakerewe kumuhana urabona kubera ko ntabwo nta nubwo wari ubizi ibyo bintu so rero nsubiye ku icyo kibazo mbazaga igihe cyo guhana umwana ni kare kare gashoboka imyaka 3 4 5 hariya rero utangira umuganiriza ibintu umwana ashobora kumva ngewe ntabwo nize wenda ibintu byo kurera abana cyangwa psikoloji y'abana ariko nk'umubyeyi sinzi ubona Imana iduha bwo kubimenya utarinze no kubyiga mu ishuri ariko binabaye ngombwa wabisoma kuri Google wasoma mu bitabo wabaza aba psikologe wabaza abantu babizoberemo aba professionnel babyo baba bahari bakakwigisha niba hari ikintu cy'ingenzi ubona kikugoye nta kibazo kirimo kwitabaza abandi bantu cyangwa n'abandi babyeyi muhe mu bigenza gute iyo bigenze gute mubigenza gute kuri iyo myaka rero ubu ushobora kwigisha umwana ko iyo basuhuzanya yo bisanzwe twa duto twingenzi niswe nakubwiraga Domini kubona umuntu mukuru ufite imyaka 40 ingahe kumukosora ukabona hari utuntu akuru akavuga ati uyu muntu yigeze ahanwa yigeze akubitwa iwabo buriya umuntu ungana utya udafite cya kinyabupfura cy'ingenzi nibukije hari ari abantu twari turi kumwe ahantu mu birori imbere ya covid noneho mvuza ku kantu mpita mbyibuka abantu twari turi kumwe noneho igihe cyo kwarura kiragera self-service turafata tugenda kwicara ku meza noneho umuntu umwe aranyira arambwira ati urabona ibintu uriya mugabo ari gukora uguze ibyo ari gukora yari ari kurya gutapfuna nyine ariko akavuga noneho ukajya ubibona mu kanwa sorry ku bantu bari wenda kangarukira kugira ngo bitagire ibyo bigiye ariko nahita wumva ikintu yakoraga uko kimeze umupapa twari kumwambwira ati utekereza kubira bintu ubimubwiye byamugwa neza kandi ari bibi ahubwo se wabimubwira gute aha bitaribwa ku icyo kintu nigo tubwira umuntu w'umupapa wambaye costume na cravate ye ngo ntabwo bavuga bari kanya ibintu by'ubwira umwana ntabwo bavuga bari kurya nyacu ibyo bintu rero nibyo tugomba nk'ababyeyi kugerageza gukosora hakiri kare ni hahandi umugabo abikora umugore ukabona afite isoni arumva yahaguruka hati ni hahandi umugore aza kubimubwira akamubwira ati wowe warambyaye nta soni ibyo ni byo de kubibwira abana bawe niba ntacyo bibatwaye kuki wowe bigize icyo bigutwaye kuki ukundi ntambara kuki utuntu duto twose
kandi ubwo umugore yashize yashize nta mutekano afite none ari kumva ari n'isoni n'ifumwe ku muryango n'ibiki byose rero utwo mwene utwo dukonfli nyine wibaze nawe niyo mpamvu abantu bajya bavuga ngo abantu bapfa ubusa ngo bapfa korogate ngo kwa kumwe yayikanze hasi ngo ndakayikanda hejuru urabona so rero ni ibintu umubyeyi agomba kubitangira hakiri kare utuntu twingenzi tuzafasha uyu mwana mu buzima urumva niba tuvuge umwana ukamwigisha ko iyo hari umuntu uri kuvuga wowe uracece ko ndakavuga ariko uzasanga turwana n'abantu mu buzima bwacu ngo nibatume umuntu avuga oya na deba ujye ubibona umuntu kugira ngo azadeke undi aho ijambo kandi azi ko bazanye mu kiganiro kikaba ikibazo ariko warabikubitiwe ufite imyaka ine ujyana no muntu bavuga ugatuza ni yandi wicara no muntu bavuga ati umuntu ko ari namukuru natampa ijambo sindi buvuge kubera uko arinda utaha rero kutavuze sibyo so hari uburere hari ibintu by'ingenzi tuba dukwiye kwigisha abana kuko ejo n'ejo bundi bizabafasha cyangwa bizabasengera sibyo kandi ntabwo turazirikana ko nyina hari abana batakuranye n'ababyeyi babo wenda barapfuye bakiri bato wenda baratandukanye biba ngombwa ko barererwa ahandi cyangwa barererwa ahantu amateka y'abantu aratandukanye sibyo ni nayo mpamvu atari inshingano z'ababyeyi gusa ni n'inshingano z'abana ni n'inshingano z'abandi bantu mu muryango ni n'inshingano zawe nubwo waba uri mukuru utarabibonye ariko wicarana n'abandi bantu bakavuga utuntu ugashyiraho umutwe ukavuga ati kumbe biriya bintu abantu barabigaya ngomba kubikosora rero usanga abantu twibera muri gutya tuba tunguruka nta mwanya ufite wo gucukura ngo itekerezo uvuga ariko ibi bintu muri ibi bintu rero harimo hari icyo wakumojeho nshaka tugarukaho gatoya kijyanye na muri ibyo bintu nyine ababyeyi bagomba kwigisha abana babo ngo batazabebera ingaruka mu rugo harimo n'icyo kintu wigize gukomozaho kijyanye n'ubuzima bw'imyororokere mu bakristu mu rusengero reka bariho ngaruka kuko ariho dutinda cyane tubyita ibishitani nta muntu uba wemere kubivuga ni kirazira ariko kandi ugasanga ni kimwe nubwo hari ingo zisenyuka bucece ugasanga nacyo kirimo icyo nacyo ngo ndagira ngo kitubwire niba kivugwa koko kivugwe ryari kwihe myaka kinavugwe mu buhe buryo ngo wawe uratubwira ari waratangiye ibyo twibishitani rero ibishitani yo terime sinzi naho yaturutse ko ariko byitwa kuko bituma nyine byima ubwo burenganzira umwana bwo gusobanukirwa icyo kintu so watwenda kuko cyavuzwe mu buryo butari bwo cyangwa mu gihe kitari cyo niba wowe waratangiye kubimusobanuriraho bivugwa ryari byo nikegeye cyabyo bon njyewe urumva ndakubwira ibyo inzi nk'umubyeyi ufite umwana mutoya abana batoya nibyo nakubwiraga nyine ariko wabaye na marene wa mwana muganira mukumvikana ukamubwira ati genda unzanire akantu ukabona aragiye arakazanye ari ukuntu kamwe mukurikirana umwana ukabona noneho ko musigaye mwumvikana noneho wa mwana utangiye no kujya mu ishuri akaza akakubwira ibyo ku ishuri uko byagenze n'ibiki byose nkanjye ibijyanye n'ubuzima bw'imyororokere hari ibintu utabwira umwana nyine w'imyaka itanu cyangwa itatu ariko ushobora kumwigisha tuvuge urugero ushobora kumwigisha kwicara neza umwana w'umukobwa akamenya ko agomba kwicara neza sibyo afite uburyo yicara uburyo yambara uburyo yitwara ku bantu iki ariko na cyane cyane noneho mukaba inshuti cyane ku buryo nawe akubwira ibintu byamubayeho kuko ngira ngo urabizi ko ubu byanahozeho ariko ubu noneho birakaze cyane aho abana bahohoterwa n'abantu baziranye bo mu miryango ba hafi bafitanye isano ya hafi ba tonto ba onkere mu rugo kugera kuri ba tonto ba papa babo so rero bisaba yuko umwana umugira inshuti cyane ku buryo akubwira niba hari uwamukozeho niba hari uwamutekeze ku bibero niba utuntu nyine akabohoka akabikubwira akanamenya ko iyo umuntu amukozeho hari ikibazo akaza kubikubwira ibintu nk'ibyo urumva icyo kintu cyo kuvuga ngo umuntu yagukozeho yaguhobereye cyane yagufashe cyangwa yakwicaje hano cyangwa yagukoze ibintu ubona bidasanzwe ntabwo azabimukora uhari niba umwana rero atari inshuti mutegeranye cyane mutari close ntabwo uzabimenya agomba rero kukubohokera akakwizera akaba azi ko ari ibintu yakubwira ntumusarane ibyo bintu rero ni ikiganiro kirekire ni ikiganiro kandi gihoraho ndakomeza kwensisita ko utangira kubibwira umwana akiri mutoya uko agenda akura ukagenda umwigisha itandukaniro riri hagati ye na musaza we uko imibiri yabo iteye n'uko ikora
bukiye buke ntago ari ngombwa gupakira impinduka ziba ku mubiri we difference uburyo nyine nawe agomba kwikwiza nyine nk'umukobwa atari ukugira ngo umwigishe ko ibyo azakora ari byo bizamugiraho ingaruka urabona kubera ko hari n'ikibazo cyo ku urabizi bavuga ngo umukobwa wamfasha ku ngufuri yari yambaye ibintu bigufi yagendaga nijoro ugasanga ikibazo bagishyize kuri victim sibyo ariko ari ukugira ngo wubwe agire yitoze kwirinda nawe ubwe kwirinda amenye umubiri we amenye uko ukora amenye uko akwiye kuwufata amenye uko akwiye akanabuhoka bituma umwana akura atumva biriya bintu ari ibishitani yumva ari ibintu bigize ubuzima bwe yumva ari ibintu agomba kumenya kuko mama we yabimuganije akiri mutoya niyahuye n'ikibazo arabaza ntabwo umuntu aza kumubwira icyo ari cyo cyose yiboneye ngo agifatireho sibyo ntekereza ko uko agenda akura rero uko agenda abona amakuru ahwanye n'imyaka afite mu by'ukuri akura yifitiye icyizere nawe sibyo atari umuntu uza kumubwira amakuru ayo ari yo yose akayemera akayafata sibyo niba ari n'umwana w'umukobwa utangiye kujya mu bintu byo gukora imibonano mpuzabitsina akiri mutoya wenda ntawe abimubujije ntawe amubwiye uko bigenda ariko aramutse afite ayo makuru yaba avuga ati par example nzi ukwezi kwanjye uko kumera nzi neza ko hari ikintu nkoze muri iyi minsi cyangwa iyi hashobora kuba ikibazo nshobora gutwita ntabishakaga ntari tayari ndacyari mu ishuri iki so rero biriya biganiro ni iby'ingenzi cyane kandi ni ibiganiro dukwiye kuganiriza abana bacu twabyaye mu nda n'abo tutabyaye kuko hari igihe ushobora gusanga umwana w'umuturanyi ntabyo yizi pame nuvuga gutyo rero hari abantu bari buze gusa naho mutari mu byumvikano cyangwa bari gusaba icyo nakwita ibisobanuro byinshi kubera ko hano turi Kigali hari abantu bari kudukurikira bari mu yindi mijyi nayo itandukanye nayo irimo icyo nakwita jugujugu cyane nk'umu mujyi wa Kigali ubuzima turimo urabuze uburyo mu rugo iyo umugabo n'umugore babanye bumvikana kumwe akati buryo ndagakati bumoso kugira ngo barebe uko bubaka ubuzima bwabo abantu urabumvisha gute ko baha umwanya munini umwana bigakunda kugira ngo bamuhe icyo kintu gikwiriye kuko wakomeje kugaragaza ko bisaba umwanya uhagije wo gukurikirana umwana umwanya barawubona mu gitondo sha Dominique uzi ikintu ndi bugusubiza aho rero nacyo cyo noneho kigoye kurusha ibintu byose kubyara abo dushoboye kurera urabyumva abo tuzabonera umwanya nyine abo tuzabonera umwanya ntabwo ari uko urabizi mu rugo hari ubu ngubu cyane cyane mu mujyi wa Kigali nituvuga mu mujyi wa Kigali ubwo n'abandi bari mu bindi bihugu badukurikiye urasanga nawe bishobora kuba bisa n'ibiri mu mujyi wacu wa Kigali kubera ko umugore mugabo acaha undagacaha ubwo nyuma y'akazi saa kumi n'imwe hari abajya mu ishuri ukwiga muri kaminuza agataha saa tatu z'ijoro ubwo araza agakingura umuryango akareba abana ko biyorosha akongera agasubirayo ntamenye ko biyoroshe baraye bakarabye ntazi ko bariye bagahaga ko bafite imbyiro hano bafite imbyiro ntazi ko yanasitaye afite igisebe ku mano ye ubwo mu gitondo nabwo arabyuka agira aricyo avuga ati abyutse umukozi ati oza abana vuba vuba bisi ijya bayana ku ishuri itabasiga ubwo nabwo aragira cyo arebe ko bakangutse abaragiye cyarekeraho ibyo bintu birababaje uwo muntu uramubwira ute ko arabona umwanya wo gukurikirana umwana kuri ako kantu kose rero kumubabara kwishe ndagira ntabwo hari ibintu nyine binkoroga ariko bitagira igisubizo kiri kimwe ngo agire urya agire urya ariko ubwo buzima nyine tugomba kubushaka amafaranga tugomba kuyashaka abo bana tuvuga bagomba kwiga ahantu heza cyangwa aho dushoboye bagomba kugira ubumenyi bagomba kuvurwa bagomba kwambara abana b'ubu rero basigaye banasaba n'ibintu bihenze ntabwo ari nkatwe tuba kera twe twigiye ku rubaho urumva ibyo bintu byose ni ukuri birakenewe rero sinakubwira mubyeyi ngo reka akazi yakubwira ati mbeho ntabwo wambaza ibibazo nanjye ntashobora kugukemurira ariko mubyeyi si ubu ndakubwira iki kuko nibura ujye ku kazi ugataha ukajya kwiga ugataha nibura se weekend zawe waretse kuzishyiramo zatararara ntiriwe mvuga mu mazina nazo utaza kumbaza impamvu utagomba kuzijyamo ariko reka mbanze nkubaze niba wumva impamvu yo guha umwana wa mwanya
impamvu yo guha umwana wawe umwanya. Ntabwo kumuha umwanya ari ukumuha amasaha 24 iminsi irindwi. Ariko ni ukugira nawe umwanya wo gucekinga ibyo bintu byose byagucitse mu cyumweru. Kuko ufite izindi nshingano zo kumurera no kumubeshaho no kumurongera nyine ibintu byose ibyangombwa. No kugira ibintu uzamuragarega ejo bundi, sibyo? Kuko ababyeyi unatekereza ukavuga ati ejo n'ejo sinzaba mpari, abana bange bazabaho gute, bazatungwa n'iki, bazarerwa gute, baza, you know, ukabateganyiriza. So rero banza wumve n'impamvu. Kwanza hera aho ngaho. Noneho nambwira uti nta mwanya mfite ariko ndabizi ko mbikeneye. Nta mwanya mbona mfite ibintu byinshi ariko ndabizi ko hari ikintu mbura. Ndabizi ko hari ibintu biri gupfa. Sibyo? Mbikosore ne rero. Rero icya mbere niba bishoboka. Niba ukora ukageza kwa gatanu. Kwa gatandatu no ku cyumweru basiguma mu rugo. Apana yaguma mu rugo ariko ya COVID. Guma mu rugo. Bana n'abana bawe. Sangira nabo, temberana nabo, musohoke muve mu rugo, mujye ahantu muganire cyangwa no mu rugo aho bigukundiye. Ubaganeza ariko utababaza nk'umucamanza cyangwa umuntu uje gukora inventaire. Kuko reka nkubwire Dominique, abana bacu buriya nta nubwo bigishwa cyane n'ibintu tubabwira. Bigishwa n'ubuzima bwacu. Bigishwa n'ingeso zacu, ingero tubaha, batwigiraho tutanavuze. Sibyo? Rero kumuhata amagambo cyane no kumubaza ibibazo, we wariye, wahaze, waraye, ntabwo ari ibyo bibazo. Muganirize ariko unamutege n'amatwi. Umwumve. Wumve ibitekerezo afite. Rero unamenye umwana wawe leva agezeho yo gutekereza. Sibyo? Niba akura mu buryo bukwiriye. Wumve niba arimo gukura, wumve. Ntabwo ibyo ntiruri uzabimenya utamuhaye umwanya ngo akubwire. Akubwire. Kandi uwo mwana utakubona gutyo, ibyo bintu wibaze ko hari abandi bantu abibwira. Cyangwa se ko atavuga. None uzasanga umuntu mukuru ari solitaire. Oya ahubwo anavuga ati kuryama kuko ari ibintu utamukosoye kare ngo bavuge ko bavuga kurya uturumutungutwa. Sibyo. Ikindi. Icya mbere ni ukwishakamo umwanya mutoya ushoboka. Niba navuga ngo usaguye, ariko mu by'ukuri ntibyari bikwiriye. Ntibyari bikwiye ko abana bacu aribo duha umwanya dusaguye. Sibyo? Ari byo biriho. Kuko ni uwa gatandatu pame, nubire, niho ubukwe bubera, niho ibirori biba, niho kujya mu ishuri gukora ikizamini. Rwose umuvandimwe ntatahiye ubukwe cyangwa ntazabutahira, azambabarire. Uranganye rero. Oya, ibintu byose ni ukubaransinga, ni ugushyira ku munzani ukareba. Ariko ukamenya no gukora priority. Ikintu cy'ingenzi cyihutirwa mu buzima bwawe ni iki? Ni uburere bw'umwana, ni amafaranga, ni ukubaka inzu na etaje, ni imodoka nziza igezweho, ibyo ushaka byose. Ariko umwana bibaye byiza mubyeyi yaza imbere, ukamukurikirana, ukamumenya. Ukamenya amarangamutima ye, kuko ubwo urumva twagiye duhuza iby'ubuto no mu bukuru no mu kubaka. Ariko buriya amarangamutima y'abana atarakurikiranywe bakiri bato nayo abagiraho ingaruka iyo babaye bakuru, iyo bageze mu rugo. Urumva ugasanga wa muntu nyine uhungabanywa n'ibintu byose bije, cyangwa se n'umuntu uceceka ntabwo ashobora kuganira ku kibazo ngo yirekure avuge icyo. Kuko ibyo ntabyo yabonye, ntabwo yigeze abonaho umuntu amubwira ati vuga ikibazo ufite tucyumve tugikemure. Nihandi umuntu usanga akubwira ati nanga umuntu unyumvira ubusa ugaceceka. Ntawe yabonye nyine umwumva. Kandi muri kariya kanya gato ko gutegura umwana mu gitondo, uzi inkuru akubwiriramo? Cyane. Akubwira ibintu byose, ukamenya inshuti ze, ukamenya ukuntu byagenze. Nawe uri umuntu wihangana ukamutega amatwi, uhakura amakuru menshi. Urumva. So rero ababyeyi dukeneye gushaka umwanya byanze bikunze. Kuko nutashaka umwanya, abakozi bazawumubonera, baba taximani baza kumufata bazawumubonera, baba kwaferi bamwogosha bazawumubonera, urumva, abaturanyi bazawumubonera, abantu baraho n'ahandi bo bazawubona. Umwana wawe uzajya kwikangura afite imyaka 12, afite imitekerereze utazi n'ahantu yakuye. Kwikosora bitagishoboka. Bitagikunze. Umwana umubwira kurebe gutya nyine muhangane, kandi ari umwana wawe wibyariye, utangira urire ngo arakunaniye. Kubera iki? Hari ibintu nyine byagucitse, kandi noneho yaragize Imana yo kukugira. Ibaze rero abana batakuranye n'ababyeyi batigeze bagira amahirwe yo kubabona. Urumva. Kandi ntabwo wawe yaba yarakunaniye ngo ugiye kwigisha abandi. Ibaze yisanze afite imico nk'utarigeze ababyeyi kandi yarabafite. Kandi arayabafite. So rero ababyeyi ngira ngo sinzi, biragoye. Icyo gihe nuvuga ababyeyi, hari umugabo n'umugore badukurikiye, ubwo hari uri kuvuga ati ni wowe bari kubwira. Hano turi kubwira nde papa? Yewe, turi kubwira papa na mama. Na nyogokuru na sogokuru, umuntu wese uri mu rugo.
witwa ko ari umuntu mukuru. Kubera iki? Kuko hari igihe ubona ko ababyeyi barangaye, ariko wowe uri tante uri mu rugo ugafata inshingano. Soa tukababwira ati babyeyi ariko mureba abana ibintu n'ibi bimeze gutya na gutya. Cyangwa se nawe abana ukabashyira ku murongo. Kuko ubona ababyeyi barangaye. Sibyo so umuntu wese uri mukuru afite inshingano yo kurera. Afite inshingano yo kuba umubyeyi waba warabyaye waba utarabyara. Waba ari umwana wawe waba atari uwawe. Ufite iyo nshingano kuko njye numva dukwiye gutekereza nyine nyuma ya hano cyane cyane nyuma yaha kuko Dominique njye mfite ubwoba ko mu myaka 10-15 so dufite abana yewe uvuga n'ikinyarwanda ntibakunda ya cyane urumva umubwire ngo kinyica akavuga ati wowe uri kuvuga ibintu byo muri kangahe tuzaba dufite abana bahungabanye mu maranga mutima yabo mu buzima bwo mu mutwe batabonye umuntu bumva batabonye umuntu baganiriza batabonye umuntu bakunda urumva tuzaba dufite abana batazi ikibi n'icyiza batazi guhitamo ngo ngeze muri ibi ndahitamo iki kubera iki nta muntu wabaherekeje muri urwo rugendo ngo abafashe ngo abafashe abumve abigishe abahe skills abahe za tips z'ubuzima so iyo nshingano rero ni yacu ufa kuba uri mukuru epi n'ubuzima bwacu rero tubaho bwa buri munsi gahunda tugira umukobwa wanjye akunda kumbaza ngo gukora ibintu byose wihuta ibintu byose kubikora kubikora wihuta ariko nawe iyo mubwiye ntireka kuzarira ava muri ayo ahita abyumva vuba kuko aba bikubona ariko ashobora nko kubyuka itorero cyangwa akavuga ati urambwira wowe ibintu wowe urabikora so rero ntabwo amagambo ahagije n'ibikorwa n'ingero tubaha nazo zirabigisha tugana ku musozo rero pame umwana turamubwiye umubyeyi aramuganirije tuvuge wenda mama aramubwiye umwana w'umukobwa biranze zimwe mu ngaruka zikunda kugaragara mu gutwara inda umukobwa akiri mu rugo ariko bikunze kubaho ko iyo umukobwa atwaye inda akiri mu rugo igisubizo ubwita ashaka umugabo swat ashobora gushaka wa wundi wamuteye inda cyangwa se agashaka undi ariko kugira ngo igisebo ngo kive ku muryango umukobwa akagenda agahita ashaka umugabo igisubizo kiba kibonetse ikibazo kiba gikemutse icya mbere cyo ubwo nyine niba umukobwa agiye gushaka umugabo kubereza mpamvu urugo ruba rutangiye nabi uwo muryango uwo mugabo n'uwo mugore ubutangiye mu nzira zidasobanutse mu nzira za hutihuti mu nzira zo gukemura ibintu ntazimo urumva ikintu kizaba ho mu ikintu cyaka umushinga w'akaramata utangiriye ni gute ushobora gukora umushinga w'igihe kizaramba ukawutangira gutyo ariko ujye ubibona ngira ngo ni ibintu biba bimaze imyaka myinshi cyane ahubwo kandi yes hari abagira ubuntu bakabana neza ariko niba abantu baba za kamere yego ya kamere iba ari nzima ivuga iti mpuye n'ibintu nk'ibi ngomba kubishakira igisubizo kandi bigakunda bikarama ariko uzakubitana na kamere kubwira ati n'ubundi wowe waje tutabipanze ubyibuke ese ubundi uwo mwana ubundi n'uwanjye induru zihita ntizirambe izo ngo ntizirambe so nuvuga ngo rero ntabwo igira isubizo kuko na wa mwana uzamubyarira rega muri kondisiyo zitamuha ubuzima bwiza niho ahandi nawe ngaruka zatangira nawe zizamukurikirana ubuzima bwe bwose so rero ntabwo kubaka urugo dukwiye kubyumva nk'umushinga w'igihe kirekire nk'umushinga ahantu imana iduhaye kubyarira kororokera kurerera ariko cyane cyane kurerera ejo hazaza kugira ngo wakomeze habeho urugo ruhererekane sibyo so rero kubitangira nabi ni ugukora amakosa tugomba kubitangira twabiteguye turi twabyigiye ngira Reverend Antoine Rutayisire niwe ukunda kuvuga ati jyese numva ukuntu abantu biga imyaka 10 kugira ngo babone za PhD ariko yajya kujya mu rugo akiga amezi atatu nayo yahehese saa 12 kugeza saa moya iminsi ibiri mu cyumweru ni gute ushobora kuba ugiye kwinjira muri proje y'imyaka y'akaramata ukayijyamo gutyo kandi yari igihe gito kandi ari ibintu bizaba urumva rero umuntu ukora ayo mahitamo yego ababikora kubera impamvu z'igisebo urumva abantu nyine turikunda tuba dushaka ko tutagira ibintu bibi tuvugwaho ntidusebe izina ryacu n'iry'umuryango ntiryandure ntagire utunyuzamo ijisho ngira ngo akenshi bikorwa ari iyo mpamvu yo gusaka gukaveringa cyangwa se gukumira ngo batatunyuzamo ijisho batabimenya bakagira batakabara mu rushya ati musange genda ibintu bya hutihuti urapfukirana izo soni z'icyo gihe ariko urubaka urugo rudafite fondasiyo ifatika
urakomereka ukomeretse uwo mugiye kubana kuko mubanye kugira ngo mukosore ikibazo cyabaye ntago mubanye kubera urukundo ntago mubanye kubera umugambi w'Imana ntago mubanye kubera ko muri kureba ahantu hamwe mufite vision imwe ntago mubanye kubera ko mwifuza kuzasazana na ibyo bintu byose ntabirimo ni ikibazo gusa mugiye gukemura cyako kanya ibyo bintu rero bishobora kutaramba ariko kubw'ubuntu bw'Imana ngira ngo nayo n'indinga impamvu nkizanye n'indinga ni kindi ababyeyi bakora bakorera abana babo batabanje kureba ko kizagira ingaruka mu rugo rwabo kumubwira uti hita umusanga wihuse niba ari gutyo byagenda nibaza yuko ababyeyi bakwiye gufasha abana babo kubabo ubwabo sibyo kuko hari n'ababyeyi baba bashaka ngo abana babo bubake kuko nabo bubatse base nabo agomba kumva ko umuntu wese arihariye ari unique mu buryo bwe azabaho ubuzima bwe butandukanye n'ubwawe mubyeyi ni naho uzasanga ababyeyi bamwe bimukira mu ngo z'abana babo bajye gukurikirana urumva nze ndebe umugore w'umuhungu wanjye ikintu cyose ngiye natekeraga umugabo wanjye uyu muhungu wanjye rero nawe agomba abone umugore umutekera urumva ugasanga ababyeyi bari icyambere barashaka ko abana babo bubaka nk'uko nabo bubatse barashaka kwivanga muri operasiyo z'urugo rw'abana babo bakaba bagashaka kuyobora ingo z'abana babo barashaka kubaha umurongo bagenderaho ntibemera kubarekura ngo bamenye ko bakuze urumva ni byiza gusupporting umwana wawe ukavuga ati mwana wanjye nguhaye ikibanza uzubakemo umwana wanjye nguhaye mutahe uzacuruze ariko umwana wawe mureka kure murekure aguruke nawe urumva ashaka ubuzima ashaka ayo mafaranga Pamereka dusoze murakoze cyane meze neza meze hanyuma dusoje gusenga bimara iki mu rugo dusoreze kuri icyo ngicyo gusenga bimara utabikora amenye icyo yahombye amenye icyo yabuze gusenga ni nakaye kamaro bimaze ubundi mu rugo bikora iki gusenga bikora byose mu rugo murugo ni hagati y'umugore n'umugabo gusenga bikora byose mu rushako gusenga bikora byose mu rugo gusenga bikora byose mu muryango kubera ko icyambere iyi projet yitwa mariage ni umushinga w'Imana yishingiye yonyine sibyo rero mu gusenga ni nko gusubira nyine kwa nyiri umushinga ukamubwira ati bimeze gutya ntere intambwe imbere gute mbigenze ne hagarare hehe ngende bigende biti so mu gusenga rero Imana ikugira inama icyo ugomba gukora kuko mu rugo habamo amahitamo menshi dukora iki dukora uhe mushinga abana bige hehe tubyare bangahe habamo amahitamo ibintu byinshi tuba tugomba guhitamo so mu gusenga rero tuboneramo n'izo nama ibyo dukeneye gukora mu rugo mu gusenga tuhahererwa ubwenge kumenya uko ukwiye gukora ibyo ugomba gukora mu gusenga tuboneramo n'imbaraga nyine no kwihanganira nyine bitugerageza cyangwa se ibigoye mu gihe bitarakemuka mu gusenga tumenya ubwenge bwo kurera abana bacu mu gusenga na za mpinduka ziraboneka bimwe twavugaga ko umuntu adahindura undi ibyo birakora kuko Imana yo ishobora guhindura umuntu njye sinamuhindura ariko Imana yamuhindura rero hamwe no kumusengera impinduka zaboneka so gusenga shaka gusenga bikora byose we gusenga gusenga uzi ko n'abakozi bagutesha umutwe ukabasengera genda abakozi banyu ndabasengera sinshobora no gufata telefone yo guhamagara ngo mundangire umukozi ntarabwira Imana ni Imana uranzi uzi uko nteye uzi ibyo nkunda uzi ukuntu nanga stress ndashaka umukozi umuhungu cyangwa umukobwa uza kumfasha imirimo tukabana neza ndamusengera rero gusenga ni password ni urufunguzo rufungura ibintu byose hari n'ibintu ubona byanze ukavuga ati si bishaka ariko ukabwira Imana ati Imana njye nasaze nasizoye ariko umpe imbaraga zo gutuza umpe ubwenge unyobore icyo nkwiye gukora so gusenga bikora ibintu byose kandi gusenga ntibikwiye kuba nk'imbangukira gutabara ujye gusenga ariko wabaye ikibazo ujye gusenga ariko byateye hejuru senga buri munsi ugira ubuzima nk'uko uhumeka kandi si ngombwa murambabarira si ngombwa ngo ujye mu misozi hejuru amazi akumenekeho cyangwa ahantu wicara unyerera cyangwa mu buvumo nta kibazo babikora nta kibazo mfitanye nabo ariko ushobora no gusenga ugenda ushobora no gusenga
uri mutetse ushaka gusenga uri kwazi ushaka gusenga utwaye imodoka ushaka gusenga se niki n'ukuganira n'Imana nyine ukabiga ati Imana meze neza ndabigushimira n'ukuri ndagushimira ko ari wewe wakoze ibi nibi nibi so gusenga rero ni iyo communication ihoraho ntuvuge ngo wabuze umwanya wo gusenga ya umwanya urawufite uri muri dushe woga uri mu gikoni utetse ushobora gusengesha umutima ushobora gusengesha ibitekerezo ushobora no kwiherera rero ugasenga ugafunga icyumba cyawe ntihagire umuntu ukoma ugafunga telefone yawe ushobora gufata iminsi itatu ukajya ahantu ukiherera ugasenga nyine uburyo bwose bwo gusenga ariko ugasenga reka dusoze Imana iguhe umugisha twatangiye dusenga reka twongere dusenge kuko ibyo tuganiriye byose Imana itabiherekeresha imbaraga zayo sinzi ko byagira icyo bimarira abadukurikiye so ndifuza ko rero dusoza dusenga kugira ngo Imana iberekeze aho twatezwe ibidafite umumaro bivemo ibifite umumaro ibiheshe imbaraga zo kugira ngo bigirire akamaro abantu badukurikiye ikaze yego Mana nziza data wa twese uri mu ijuru ibyo dufite byose tubikesha wowe ubwenge ibitekerezo bizima byose biva kuri wowe tugushimiye uyu mwanya wose tumaze tuganira twaganiriye kugira ngo twungukire twese hamwe uburyo dukwiye kwakira neza umugisha waduhaye uduha umugisha w'urubyaro umugisha wo kugira ababyeyi umugisha wo kugira umuryango ariko nanone tumenye n'inshingano uduhana nabyo ijambo ryawe riratubwira neza ngo dutoze abana bacu inzira bakwiye kunyuramo bakiri bato bazarinda basaza batazivuyemo ndagira ngo uyu mwanya mwami udufashe nk'ababyeyi gutoza abana bacu tuvuga ngo nta mwanya dufite duhangayitse muri byinshi wenda natwe ntitwatojwe ariko utwigishe twemeye kwigishwa nawe kugira ngo dushobore kwigisha abadukomokaho dushobore kwigisha natwe abana bacu turasenze rero kugira ngo buri mubyeyi wese aho ari buri muntu mukuru wese aho ari ufashe inshingano yo kuba umubyeyi mwami umuhe ubwenge buturuka kuri wowe utabufite abusabe kandi nzi neza kubutanga binarenze ibyo dusaba ndetse n'ibyo dutekereza utwigishe kurerera igihugu kurerera itorero kukurerera mwami kuko waduhaye izo nshingano aho tutana utugarure udushoboze uturonse byose dukeneye kugira ngo tube ababyeyi bakwiriye kandi by'umwihariko tube ababyeyi batanga ingero twe kureresha abana bacu amagambo gusa twe kureresha abana bacu inkoni ahubwo tubarereshe ubuzima natwe ubwacu tubaho dusenge n'abana bacu mwami muri ibi bihe bitoroshye muri ibi bihe by'ikoranabuhanga muri ibi bihe hari ibiyobya byinshi dusengeye abana bacu mwami kugira ngo bigishwe nawe ijambo ryambwira ngo abana bawe bazigishwa n'uwiteka abana bacu bigishe abana bacu bahwiture abana bacu bagarure mu nzira nziza mu izina rya Yesu kandi ubarinde tubatwikije amaraso ya Yesu Kristo tubarinze ikintu cyose cyangiza ubuzima bwabo mu izina rya Yesu ubahe kubaho neza ubahe gutsinda mu ishuri ubahe gukora ubahe gutera imbere ubahe nabo kubaka imiryango yabo ikomere mu izina rya Yesu mwami duhesheje umugisha SINAI TV ndetse n'abayikoraho bose kugira ngo ikomeze kubera umugisha abanyarwanda abari mu Rwanda bari hanze n'abanyamahanga bose babasha guhikurikira mwami This is the kind of content dukeneye kugira ngo abantu bamenye kugira ngo abantu bahinduke kugira ngo abantu biyubake bubake n'abandi bubake n'umuryango turagushimiye rero kubwiye opportunity watanze ukomeze uyishyigikire asigaye twese hamwe mwami dukomeze kumukira imbere yawe mu izina rya Yesu Kristo amen